Haleluya. Mbasuhuje mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Nejejwe cyane no kongera kuboneka afashe ijambo imbere y'abana b'Imana. Ndasaba kugira ngo Imana ibashe kuduha umugisha kuri uyu munsi, cyane cyane muri iyi minsi Uwiteka duhaye kugira ngo abana b'Imana bashe kumva ijambo ry'Imana. Ndashima Imana rero ko Imana yemeye ko noneho kugera ndetse kwibanga ry'ijambo maze iminsi mugeriza. Ni ijambo rikomeye, ni ijambo tugiye kurireba rishingiyeho amasezerano akomeye. Niyo mpamvu uyu munsi nejejwe no kugira ngo noneho ninjire mu bwiru nyirizina ubwira ijambo, kandi ndizera ko iri jambo rizabifashanya ku bana b'Imana, cyane cyane ko hari n'igihe umuntu yakwibeshya agashingira ku byo atekereza, agashingira nuko wenda byumva kuva ko afite umugabane ku mwami. Ariko iby'Imana byose bifite gahunda. Ikintu cyose cy'Imana cyateguwe kera, ku buryo Imana yateguye uburyo bwose ku bana bayo n'inzira bazacamo, ku buryo utakwibeshya ngo uri inyuma yayo mutekereze ko uzaboneka. Ndumva rero ko uyu munsi nifuje kugira ngo turebe ijambo rikomeye, ari ijambo rireba cyane cyane rireba ko ngira ngo ubushize navuze ijambo rikomeye, mvuga ko bikeneye ko umwana w'Imana mu Kristo agomba kureba umuryango arimo, umuryango aho yavutse. Ko twabonye ko ngira ngo turebe ijambo ry'Imana byagaragara ko umwana w'Imana byarwa n'ijambo. Ngira ngo tujye dutinda cyane cyane kuko muribuka ko nta kindi gishobora kubyara umwana w'Imana. Ntabwo ari uguhagarara mu giterane ngo uvuge ko wihanye ngo ubaye umwana w'Imana. Niko abantu benshi babitekereza ko igihe atakinywa inzoga, igihe atagisambana, igihe atakiba, akumva ko byarangiye nyine ko ubwo yabaye umwana w'Imana. Ariko ku mwana w'Imana bifite inzira. Maze iminsi mvuga inzira abana b'Imana banyuramo, mvuga uburyo umwana w'Imana abatizwa agatsindira Yesu Kristo, kubatizwa tugeraho umwana w'Imana abyarwa kabiri, tugeraho abatizwa mu mwuka, tugera naho Imana izigatura muri ibyo byose. Nibyo bigaragaza umwana w'Imana wuzuye. Ngira ngo murazi ko no mu byanditswe byera muri message hari ikintu Imana yahishuye, kuko hari amatorero afite uko turebye. Hari itorero ry'Abakorinto ryerekana ko ni itorero ry'abana bato, ariko twajya ku itorero ry'Abefeso rikaba itorero ry'abantu bakuze. Ngira ngo ndaza no kubigarukaho, ariko ndashatse kubereka ko birakeneye ko umwana w'Imana atera intambwe akagera ku rwego rwose rwo kwizera ko umwami agarutse yabasha kumwakira. Ndasaba kugira ngo uyu munsi ndashaka kugira ngo turebe dushingiye ku ijambo ry'Imana, turebe nyine aho twasomaga. Turareba turebye eka dutangire dusoma ijambo ry'Imana. Turasoma mu Baroma igice cya 10. Ndifuza ko twareba ayo magambo. Ndastangira ku murongo n'ubundi nigeze gusoma. Turahera ku murongo wa 12. Nta tandukaniro ry'Umuyuda n'Umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, niwe ubereye abamwambaza bose ubutunzi. Kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Kandi bamwizera bate bataramwumva? Kandi bakumva bate ari nababwirije? Kandi babwiriza bate batatumwa? Nkuko byanditswe ngo mbega uburyo ibirenge bye bavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Icyakora abumvise ubutumwa bwiza si bose, kuko Yesaya yavuze ati, mwami ninde wizeye ubutumwa bwacu? Turasenga. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana ikomeye, Mana yera, Mana ikomeye, Mana yo kwizera kandi yo kwiringirwa, warakoze kuko data mwami ububwira bwose, data wabuhishe abanyabwenge. Mwami ni wowe Jehova wo mu isezerano, mwami rya kera, kandi tunezezwa ko data wera Mana ikomeye
umuteguro wawe atari uyu munsi, ahubwo natwe dutegureho mu gisekuru cya nyuma ubwo uzagusoza umurimo mu munyamahanga, natwe tuzakira ubutumwa bwiza. Warakoze mwami, turasaba kugira ngo data uyu munsi wigaragaze kandi weshe icyubahiro. Turasaba ngo data mwami uduhe kuba umugeni wawe. Turasaba ngo data bazumva iri jambo rizabagirira umumaro. Ndasaba ngo umanuke urihishure, kuko data niwe uhishurira ijambo ryawe, nuko bigiye kuba uko dushaka ahubwo bigushaka. Tuzajya dushima kandi duhimbaza imizajya rikomeze kwita umwami wacu. Amina. Imana ibaha umugisha. Ni ikibazo cyabajijwe, ngira ngo urumva ko aya magambo ya ruguru ku murongo wa 12 ejo navuzeho, ariko uyu munsi ndashaka kugira imbere. Hari ikibazo cyabazwaga muri mureba Pawulo avuga abaza ikibazo hano mu Roma, aravuga ati abantu bamwambaza bate. Mvango kwambaza hari ikintu gisabwa gikomeye, ikintu gisabwa gikomeye. Bamwambaza bate bataramwizera. Ese bamwizera bate bataramwumva. Ese ninde wabasha ntawe wabwirije? Habwiriza ninde wabwiriza kandi ntawatumwe? Nyango ari n'amagambo akomeye cyane uyu munsi ngiye gushingiraho, kuko biragaragara ko kugira ngo umwana w'Imana avuke, twarabibonye neza, umwana w'Imana abyarwa n'ijambo. Niyo mpamvu hari gahunda ku Mana, cyane navuze mu kibwirizwa navuga ko cyane nerekeza kuri Israel, nerekana imiryango y'Abisirayeli, nerekana imiryango 12 y'Abisirayeli, nerekana intumwa 12 zabonetse kuri Israel, ndetse nkahamya nashidikanya ko rwose Petro yari yatumwe ku bakebwe. Iryo jambo nshaka kugira ngo turarishingiraho cyane, kuko ni ijambo rikomeye cyane, hari n'abatabanarizi, ariko nshaka ko turisoma. Nshaka kurisoma turebe mu Bagalatiya, turebe mu Bagalatiya ibice 2, duhere ku murongo wa 7. Ahubwo babona yuko nahawe ubutumwa bwo kwigisha abatakebwe nk'uko Petro yahawe ubwo kwigisha abakebwe. Kuko uwahaye Petro ubutumwa ngo atumwe ku bakebwe, ari nawe wampaye nanjye ngo ntumwe ku banyamahanga. Nuko Imana bamaze kumenya ubuntu nahawe, abuvuga ni Yakobo na Kefa na Yohana bashimwa ko ari inkingi, badusezeranye na Barnaba ko bazafatanya natwe, babihamishije gukorana mu ntoki. Imana itange umugisha kuri ijambo. Mvuga ngo biragaragara ko Imana yagize umuteguro mwiza. Imana itegura uburyo Abisirayeli agakiza kazabageraho, ariko itegura n'uburyo agakiza kazagera ku banyamahanga. Ngira ngo nimureba mu byanditswe byera, ngira ngo tugarutse mu byanditswe byera, hari ibiti bivugwa, hari ibiti by'ubuhanuzi. Igiti cya mbere kivugwa, ngira ngo muzarebe, Yesu aravuga ngo ninjye muzabibu ukuri, kuko umuzabibu ni igiti gisobanura umuryango wa Yuda. Arongera ngira ngo nimurebe neza musako hari ikindi giti kivugwa nanone cy'umutini, nacyo ni igiti cy'ubuhanuzi. Ariko hari n'ikindi giti kivugwa noneho cyabonetse mu isezerano rishya, ari nacyo uyu munsi cyakuvugaho, igiti cya Elayo. Nguvuga ngo Elayo nuvuga ngo ni itorero rya nyuma ya Pentekote ryashushanywaga. Kristo yishushanyije nka Elayo, ariko mbere yishushanyaga nk'umuzabibu. Nuvuga ngo ijambo riravuga ngo iyo Elayo hari amashami y'akavukire. Ayo mashami y'akavukire niyo turimo tureba inkomoko yayo, ko Imana yatoranije Petro ku bakebwe. Ariko noneho abandi ijambo riravuga ngo
hari nanone andi mashami yatewe ku giti cy'akavuga ku giti cy'akavukire ariko atari kavukire. Birazi Kinyarwanda bako yatewe nk'ingurukira ariko si ku ijambo ry'Imana rivuga neza, wahinduye nivuze neza, ahubwo nuvuga ngo habaye gutera kubangurira amashami. Kandi ijambo muzindi biravuga ngo hano bavuga ko ni umunzenze, ariko mu biriya zindi bavuga ko nerayo mu gasozi nayo yarerayo. Ku ijanditswe byari niko bitubwira, bavuga ko biragaragaza ko abana b'Imana aho bari ku isi bose bagomba kuzakusanyirizwa hamwe, bakinjira muri Kristo Yesu. Niba mushaka kubereka ko cyane cyo nshaka kwerekana ko Paulo agaragaye, Petro n'intumwa 12 bagaragaye nibo bakuru b'imiryango 12 y'Abisirayeli. Ariko ku banyamahanga naho Imana naho yari ifite gahunda yayo igaragara mu byahishuwe. Igice turebye mu cya mbere turasome turebe ibyahishuwe igice cya mbere. Turebye reka turebe iryo jambo uko rivuga. Nimureba turebe cyane n'amagambo akomeye. Reka tuhera ku murongo wa 17. Mubonye nkomikubita imbere nkupfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo, arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka kandi nduhoraho. Icyo koranga narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite urufunguzo rw'urupfu n'urw'ikuzimu. Nuko uwandike ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bukurikireho hanyuma, n'ubwiru bw'inyenyeri ndwi izo mbonanye mu kuboko kwanjye kw'iburyo, n'ibyo bitereko by'amatabaza 7 bizahabu. Dore izo nyenyeri ndwi nizo bamarayika baye matora 7, naho ibitereko by'amatabaza 7 nibyo matorero 7. Iyo ni gahunda ku banyamahanga. Imana ireba uburyo, ishaka uburyo nayo agomba kuboneka imiryango y'abanyamahanga ikuriwe nanone n'abakuru 7, abakuru b'amatorero 7, kandi aribo n'abamarayika. Nshaka ko ibyo bintu bisobanuka neza. Niyo mpamvu ibanga byo kubona irembo ry'ijuru bigaragara. Ngira ngo tubirebye tugasoma, turebye neza tugasoma. Reka turebe mu itangiriro. Turebye mu itangiriro, reka turebe mu bice 28 bihereye ku murongo wa 10. Yakobo ava i Beresheba agenda yerekeye i Harani, agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho arasinzira, ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru. Abamarayika b'Imana baruzamukiragaho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati ndi Uwiteka Imana ya sokuruza Aburahamu, Imana y'Isaka. Iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Imana ibaha umugisha. Byari ijambo ry'ubuhanuzi, ntabwo ari ibintu bibonetse gusa, ahubwo bifite icyo bisobanura no mu isezerano rishya. Ndashaka kugira ngo dusome dufatanye n'isezerano rishya, dusomye nanone muri Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana twihuse. Ndashaka kugira ngo dusome mu butumwa bwiza bwa Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana. Turasoma igice cya mbere duhereye ku murongo wa 50. Yesu aramusubiza ati mbese wijejwe nuko mubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini? Uzabona ibiruta ibyo. Kandi arongera aramubwira ati ni ukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse,
abamarayika b'Imana bazamuka bava ku mwana w'umuntu bakamumanukiraho. Ngira ngo iryo jambo murihuze n'iryo tumaze gusoma mu itangiriro, bigaragara ko akantu mugomba kwitondera. Nuko abamarayika bose urwego Yakobo yabonye rwari ruturutse mu isi rukazamuka rukagera mu ijuru. Nanone Yohana yerekanye ko musoma neza, Yesu ubwe yerekanye ko hari ibintu bikomeye umwana w'Imana azabona. Ngira ngo yaramaze kwerekana, cyangwa ni mureba neza, yaramaze kwereka mwene data amwereka ko rwose akiranuka, rwose ameze neza. Ngira ngo murazi ko ndetse yaravuze ngo mbonye umwisirayeli udafite uburyarya muri we, yaratunganye. Ariko aravuga ati mu gihe amubwire ko yamubonye ari munsi y'igiti cy'umutini, yaravuga ati rwose birantangaje, wamenye ute, wambwiwe n'iki? Ariko aramubwira ati ibyo nibyo bigutangaje, utangajwe n'ibyo. Niko abantu benshi batangazwa nuko babwiye ibyabo, bakabahanurira ibyo mu mago yabo, bakabwira ibintu bitandukanye. Ariko ahangaho hari ijambo rikomeye. Murasanga ko yaravuze ati hari ikintu gikomeye uzabona. Nuko uzabona umwana w'umuntu ngo ahagaze, ariko abamarayika bakamuzamukiraho. Hariya naho urwego rwo mu itangiriro Yakobo yabonye narwo rwari rushinze mu isi, ariko umutwe warwo ukagera mu ijuru, ku buryo abamarayika nanone ntabwo bamanukaga, ntabwo bamanuka, ahubwo barabanza bakazamuka barangiza bakarumanukaho. Bisobanura ko abakozi b'Imana iyo tuvuga ngo bahishurirwa n'umuntu wahawe ubushobozi bwo kuvugana n'ijuru, n'umuntu wahawe ubushobozi. Abamarayika bazamukaga bakongera bakamanuka, bazamurwa n'iki? Bazamurwa no kuzana ijambo, bazamurwa no guhabwa ijambo. Abo ijambo bamanukanye niryo rijara abana b'Imana. Mushaka kugira ngo tubigaragaze nanone, ngira ngo nshaka kwerekana uburyo ijambo ry'Imana abamarayika iyo tubuze abamarayika ntabwo ari ba Mikayeli, ntabwo ari Mikayeli, nta nubwo abamarayika bavugwa, nta nubwo ari abakerubi, ntabwo ari abaserafi, nta nubwo ari Gaburiyeli, ahubwo ni abantu Imana yahaye urwo rwego. Avuga ko abari abamarayika kuko niko Bibiliya bitana. Tunosoma mu Baheburayo yavuze ngo mu gihe Imana izongera kugarura imfura yayo, abamarayika bayo bazamupfukamira. Ntabwo Imana yavugaga ba Mikayeli, ntabwo Imana yavugaga nimureba, ntabwo yavugaga abakerubi, ntabwo yavugaga abaserafi, ahubwo yavugaga abakozi b'Imana bazamupfukamira koko n'abagaragu be. Ndashaka kugira ngo noneho dukomeze iri jambo, ndagira ngo mbashe kubereka ubwiru bukomeye cyane. Turebye nanone ni ijambo abindata bose bazi, ngira ngo tuhanarisoma cyangwa se nubwo tutanarisoma mwese murarizi. Ni ijambo riri muri Timoteyo wa mbere ibice 3:16. Umuntu wizera wese ntekereza ko ijambo ari, ariko ubusobanuro bwaryo benshi ntibabasha kubishyikira. Murazi ko yavuze ngo Pawulo yanditse aravuga ngo n'ubwiru bukomeye cyane kugira ngo Imana igaragare yambaye umubiri. Ijambo rivuga ngo ibonwe n'abamarayika, ntabwo yabonwe n'abantu bose nk'uko twarebaga, ahubwo ibonwe n'iki? Ibonwe n'abamarayika. Nirangiza yamamazwe mu isi, kuko hari abamarayika bo kuyamamaza, babwiriza, bakabwiriza isi yose, kugira ngo ujye ngo mujye mu mahanga yose. Abo ni abamarayika. Ndashaka kugira ngo nerekane nsobanura neza ko uyu munsi habe ubwo bunokoreye n'ubwo bukizwa n'ubwo bumeze ute, ariko igihe cyose ugomba kubanza kureba ese hari umuryango wavutsemo, kuko umwana w'Imana abyarwa n'ijambo. Abakuru b'amatorero bagiye bahabwa ijambo mu bihe byabo. Kugira ngo duhereye kuri Pawulo ku banyamahanga, niwe wa mbere wahawe ijambo ku banyamahanga. Iryo jambo rya Pawulo ribyara abana b'Imana. Narimo mvuga ko ku Bakorinto ryarababyara, ariko Bakorinto Pawulo agarutse, murazi ko yagiye gufungwa, agarutse asanga n'ijambo bakiriye baracyari abana, baracyatoba ibyondo, baracyavuga indimi z'akavuyo, abagore barabwiriza, hari akajagari. Nibwo yavuga ati dore
asanga n'itorero nta gahunda irimo. Avuga ati mu bice 14 Makorino, avuga ati dore na gahunda ikwiriye kuba mu itorero ry'abera. Mu bice bitatu mu Makorino nanone ba mbere, Pawulo nanone hari icyo avuga. Reka turebe dushingiye ku byanditswe. Dushingiye ku byanditswe tusome Abakorino nanone ba mbere, turebye Abakorino ba mbere, tugasoma mu bice bitatu. Nanone hari ikintu hagaragaza gikomeye, kigaragaza ko itorero rwose ry'Ikorinto ryari rikiri bari abana b'impinja ariko bavutse, ariko ari impinja. Ubwo nagira ngo nze kwerekana ko hari itorero ushobora gusangamo ugasanga abana baravutse ariko ni impinja. Hari ibintu bigaragaza ko bakiri abana baravutse, kuko mu by'ukuri abana b'Imana babyarwa n'ijambo kandi n'igihe cyabo. Iyo bavutse bashobora no kumara igihe kirekire ari abana, nicyo nshaka kwerekana cyane. Ariko nanone byakeneye ko abana bakura. Impamvu intego dufite nuko abana batoya bakeneye guhabwa ibyo kurya bibakuza kugira ngo bagere ku kigero gikwiriye cya Kristo. Reka dusome neza tureba mu Bakorino ibice bitatu, duhere ku murongo wa mbere. Ariko titre nanone iravuga ngo kamere y'Abakorino ibavutsa kwigishwa ibikomeye. Mu Kinyarwanda bagejeje yaho gatitre gashobora kwerekana umutwe, ushobora kwerekana icyo bashaka kuvuga. Bene data, sinabashije kuvugana namwe nkuvugana n'abo mwuka, ahubwo navuganye namwe nkuvugana n'abakamere cyangwa abana b'impinja bo muri Kristo. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bikomeye, kuko mwari mutarabibasha, kandi nanone ntimurakabibasha, kuko mukiri abakamere. Ubwo muri mwe harimo ishyari n'amahane, mbese ntimubaye abakamere koko? Ntimugenza nk'abantu. Pawulo yerekanaga ko mu by'ukuri nubwo yatangije itorero ry'Ikorinto, kugira ngo mumenye neza ko Pawulo niwe watangije itorero ry'Ikorinto, kugira ngo mubyumve neza. Twareba mu byakozwe n'intumwa, turebye neza dusanga ko Pawulo murebye neza, tukareba mu byakozwe n'intumwa, turebe mu bice nanone 18. Turebe mu bice 18 usanga ko titira ngo Pawulo ajya Korinto, umwami Yesu amubonekerayo. Hanyuma y'ibyo Pawulo ava muri Atenayi ajya i Korinto, asangayo umuyuda witwaga Akwila wavukiye i Ponto, wari uvanywe mu Italiya vuba n'umugore we Priscilla, kuko Kilawudiyo yari yarategetse abayuda bose kuva i Roma, nuko ajya kubasura. Kandi kuko basangiraga umwuga, abana nabo bakora imirimo, kuko umwuga wabo wari uwo kuboha amahema. Agira impaka mu masinagogi amasabato yose, yemeza abayuda n'abagiriki. Nimusoma neza murasanga ko iri torero ry'Ikorinto mu bice 18 bigaragaye ko ryatangijwe na Pawulo niwe waritangije. Kimwe nuko tugomba kwitegereza neza tugasanga ko Pawulo usibye n'itorero ry'Ikorinto, kugira ngo dukureho urwijiji rw'abantu ndetse n'abizera ibintu bitandukanye byanditswe, kubera ko bigaragara ko Pawulo amatorero yose, izi za Korinto, Efeso, amatorero yose yarashinzwe mu migi yari hafi inyanja. Pawulo tubona ko turebye muri Bibiliya neza, turebe Bibiliya neza twitonze, tuzasanga ko Pawulo niwe wabwirije ubutumwa ahereye i Yerusalemu, aragenda agera za Roma, agera mu migi ikomeye nka Atenayi. Mu Bibiliya ivuga Atenayi, abantu benshi baje gusobanukirwa n'umujyi wa Atene, ujya ukomeye cyane wa Atene. Agezeyo sanga abantu b'abanyabwenge, hari abantu b'abanyabwenge b'abafilozofe. Agezeyo sanga bashaka nko kubasha kumucarengera, kumunyuramo, basanga Imana yamuhaye ubwenge, kuko Imana ihamagara umuntu kubera impamvu. Niba Imana yarahamagaye Pawulo, yari ifite impamvu. Yari umuntu w'intyoza, yari umuntu wize,
yarerewe ku birenge bya Gamaliye yiga amategeko usibye n'amategeko n'indimi yari azizi. Mujye mwibuka igihe yari ari mu rukiko wasaga ko yagereka mu rukiko yabona abayoboye urukiko ari Abaroma akavuga ururimi rw'Abaroma bakasanga tugura umuntu se ati ndi Umuroma nani. Imana yamutoranyije ifite impamvu kugira ngo azatwara ubutumwa abugeze ahantu icyo gihe iterambere ry'isi ryari rishingiye abugeze i Roma. Dukureho urwijiji turebe neza, ntabwo tubona Petero atwara ubutumwa ngo abugeze i Roma, ahubwo tubona Paulo. Ngira ngo munabirebe neza, turebe muri Bibiliya zacu aba bantu banditse iyi Bibiliya yacu ndabashima. Hari ikintu bakoze gikomeye wenda kenshi na kenshi ari igihe utagisanga mu zindi Bibiliya zindimi, ariko ni ikintu gikomeye. Ngira ngo murebye hano ahasoza murasanga ko Paulo ari ahantu hagaragaza ingendo za handitse ngo nimutegeza neza ibihugu intumwa Paulo yagezemo. Ni kugikana ntabwo hari ikarita, ntabwo hari map yerekana ibihugu Petero yagezemo, ahubwo bigaragaza ibihugu ahubwo bakomeye kwandika imigabane kubera ko bigaragaza ko ni muri kuri karita basa ko Paulo yabwirije ibihugu byo muri Aziya yo bitaga Aziya ntoya, Aziya minere, abwiriza muri Aziya, ava muri Aziya ahereye Jerusalem araza abwiriza agace k'amajyaruguru ya Afurika. Turabona ko ni mureba neza murebye ku ikarita murabona ko hari ahantu hagaragara ko na Alexandria ni umujyi wo muri Egiputa nawe yawubwirijeho. Nanone mureba neza murabona umujyi wo muri Tunisia na amajyaruguru ya Afurika. Ni mureba neza ni umujyi turebye ku map abiti Kurene. Aho ngaho Paulo hagejeje ubutumwa aragenda azamuka. Murabona iyi nyanja ku karita hari inyanja, arazamuka abwiriza imijyi yose yari hafi y'inyanja. Agira Ikerete, kirwa cy'Ikerete, Ikerete arazamuka agera hariya ni mureba neza muri Akayi agera aho ngaho muri Espagne. Tubonye ko yageze Atene mu Bugiriki, ava Atene mu Bugiriki ajya muri Espagne, ava muri Espagne agera mu Butaliyani. Ibyo bihugu byose yabivuga ngo ni Uburayi, igice cy'Uburayi kinini yarakibwirije. Ariko no agera n'ahantu hangombwa, agera ni mwitegereze neza, agera ni Roma, kuko i Roma icyo gihe niho hari hayoboye isi. Ariko ageze Atene yabonye abakristo. Ndaza kugaruka no kuri Korino. Ahangaho Korino icyo naza kwivugaho zakwerekana ko bari abantu b'abana, ariko nashatse no kwerekana ko nsindagire nerekane ko Paulo koko ibindi bigaragaza ko yahawe ubutumwa ku banyamahanga. Agera mu migabane itandukanye, abwiriza Uburayi, abwiriza Aziya, abwiriza n'igice cy'Afurika, ngo abwiriza ibihugu byinshi. Ibyo ni ubuhamya bufatika bwerekana ko Paulo ariwe ntumwa ku banyamahanga. Noneho ngarukiye ku cyo nashaka kuvuga, mvuge kuri Korino. Paulo ahageze murazi ko amaze gutangiza ubutumwa abonye bene data yemeza Abayuda. Aho Paulo yajyaga hose yabasha guhera kuri bene wabo, agatekereza ko abo bene wabo bari mu bindi bihugu bashobora kumva neza ubutumwa bwiza, kubera ko abari i Yerusalemu batabwakiriye. Akumva ahereye ku masinagogi yabaga ari mu mahanga, birashoboka ko bakumva ubutumwa bwiza bakizera. Byabaye ngombwa ko agahera ku masinagogi. Ageze na Korino niko byagenze, ahasanga umuntu bitaga Akwila na Priscilla, umugore wa Priscilla. Barabigishwa ba Paulo, barabigishwa ba Paulo, ariko ubuntu bw'Imana bageraho barabatijwe umubatizo wa Yohana. Ariko icyo gihe no kuri Imana ibagirira neza, bakira ubutumwa bwiza, barakira ubutumwa bwa Yohana. Nkuko hari bene data n'abashiki bacu bakira ubutumwa bwa Yohana, babatizwa umubatizo mu mazi menshi, ariko ntibarahishurirwa izina ry'imbaraga, izina rikiza, izina twahawe
gukirizwamo bakaba batarahishurirwa ngo bahishurirwe ko umuhakizo muri iryo zina ari Imana yatanze. Abo bene data Priscilla na Aquila byabaye ngombwa ko n'ukuri bizerwa ubutumwa. Babaye n'ikiraro cyiza kubera ko bafashije Apolo igihe yazaga muri 19 Apolo hageze nako 18 aho ngaho murasanga ko Apolo kugira ngo amenye ko Imana yazanye ubundi butumwa kuko yarakitsimba kuri bwa butumwa bwa kandi yigishaga yerekana ko ari Yesu Kristo. Kwerekana ko Yesu ari Kristo ntabwo bihagije, ariko nanone hari intambwe atari yagatera yo kumenya ko umwuka wera yaje. Niyo mpamvu hari ikibazo Paulo yahuye nacyo ageze mu majyaruguru ya Efeso, asanga y'abigishwa 12, asanga nabo bari yigisho ya Paulo, ariko arabaza ati naho umwuka wera mugitangira kwizera, ariko bari bazi ko Yesu ari Kristo, arafite ubumenyi bwerekana ko Yesu ari Kristo, kuko Paulo yari umuntu w'umuhanga utsinda abantu, agatsinda abantu akemeza abantu ko Yesu ari Kristo, ariko atarahabwa imbaraga y'umwuka wera, ataramenya igikorwa cy'umwuka wera. Imana ishimwe cyane ko nuvuga ngo turebye tugarutse mu kibwizwa nabwirizaga wasanga abo bari abaproso beza babarokore bakirijwe rwose, ariko batari bahabwa, tari bamenya ko umwuka wera yaje, tari bamenya ko impano z'umwuka wera zaje. Abo barabigishwa ba Paulo dukurikije tugarutse neza tukareba kuri abo Bakorinto. Paulo agiye akajya muri gereza, yaraje agaruka kuri abo Bakorinto asanga mu by'ukuri abo Bakorinto warebye n'abanyamubiri, n'abana b'impinja muri Kristo Yesu, iryo jambo ritinda, ariko b'abanyamubiri. Ati mvugana namwe ntavuga navuganye n'abumwuka, ahubwo navuganye n'abantu b'umubiri, kubera ko hagati yanyu hari ishyari, hari amahane, hari ibibazo by'ushobora kubisanga mu bantu ugatekereza ko ubutumwa twatari ukuri, ariko tuvuge tweruye ubutumwa ni ukuri. Ababurimo bashobora kuba batarakura, naho utuye ugasanga wenda ntabwo bitwara neza cyane, ariko ntibavuga ko ubutumwa bakiriye atari ukuri. Imana ishyirwa hejuru cyane kubera ko Imana niyo y'ukuri. Nuvuga ngo turebye no mu itorero, turebe no mu itorero rya Abaheburayo. Paulo yandikira urwandiko Abaheburayo, kandi mu gihe mwumva ko Abaheburayo nibo bantu agakiza kabanje, ariko Paulo agiye kubareba asanga bafite ikibazo, bituma n'abandikira. Paulo asobanura ikintu cyatumye Abaheburayo badatera intambwe igaragara mu by'agakiza, bazitiwe no gukomeza kugaruka mu by'amategeko n'isezerano rya kera. Ino mpamvu Imana yafashe umwanzuro kugira ngo ibakure muri kiriya gihugu, kugira ngo babashe gukirira mu bindi bihugu. Nimureba neza muzasanga ko musome neza mwitonze, muzasanga ko urwandiko ndasomaga Petro Yakobo yandika, ni bande yandikira? Petro yandika ni bande bandikiraga ab'imiryango 12 y'Abisirayeli, ntabwo bandikiraga abanyamahanga, ahubwo bandikiraga bene wabo batatangiye mu mahanga. Ariko Imana ishimwe cyane ko iyo bajyanye hanze kugira ngo ya mihango n'imigenzo na bya bindi byabashukaga byari hari i Yerusalemu bamenye ko hari agakiza kari hejuru y'iriya nzu, hejuru ya rusengero rw'abatwe, kubera ko yarubagamo batahishuriwe, kuko yaraje iza yambaye umubiri ntibahishurirwa, bakomeza kuba ku nzu n'imihango n'amasabato n'ibintu bitari bimwe. Imana birangombwa ko ibyo bikuraho, baratatana baragenda, kugenda kwabo kwabagira umumaro. Imana ishirwa hejuru cyane. Reka turebe nanone uko yasanze yandikiye urwandiko Abaheburayo bice 5. Turebye mu bice 5 Abaheburayo, reka turebe uko Paulo yerekanye Abaheburayo. Tumufiteho ku murongo wa 11, tumufiteho byinshi byo kuvugwa. Yavugaga Kristo, dufite byinshi kuri Kristo byo kuvugwa. Abantu ntibaramenya uko ari, bamuza gace. Ati dufite byinshi byo kuvugwa, byinshi byo kuvugwa. Tumufiteho byinshi byo kuvugwa, kandi biruhije gusobanurwa, kuko mwabaye ibihuri, kandi nubwo mwari mukwiriye kuba abigisha kuko mumaze igihe kirekire mwiga, dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe igishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe.
ibyavuzwe n'Imana, kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye, kuko unywa amata aba ataraca akenge mu by'ijambo ryo gukiranuka, kuko akiri uruhinja. Ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abantu bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikibi n'icyiza. Imana ishimwe hejuru. Aba Baheburayo abarebye asanga mu by'ukuri imyaka bamaze, igihe babwirijwe kirekire, barekuwe kuba barumva kwigisha abana. Ni ibintu bibabaje cyane. Umuntu kumara imyaka myinshi mu butumwa, akamara imyaka myinshi abwirizwa, akamara iminsi myinshi, ariko mu by'ukuri ntakure, basanga yaragwingiye. Pawulo abagezaho ati mwari mukwiye kuba mwigisha abana, mumaze imyaka myinshi mwigisha, ariko mukwiye kuba muramizwa amata adafunguye, nta nubwo nabigisha ibikomeye. Ndagira ngo mbabwire, itorero rigaragara ryari rikuze, nabivuzaho n'ubushize, itorero ryari rikuze no muri iki kibwirizwa nabivuzeho, ni itorero, igishushanyo cy'itorero rya Efeso. Abantu benshi bakunda gukoresha ijambo rinakomeye riteye ubwoba, bagakunda kwerekana ko babwira abakristo mwambara intwaro zose z'umwuka. Ni ijambo rikomeye cyane. Ntabwo ushobora kwambara icyo utarabona, ntabwo ushobora kwambara icyo utarahawe. Kiriya gice cya 6 cyo mu Efeso ni igice kibwirwa abantu bamaze kwakira ibyangombwa byose, nk'uko byanditse mu gice cya mbere. Aravuga ngo mwahawe, mwasoma neza, mwahawe ibyasezeranijwe byose, mumaze kubihabwa, muhabwa n'intwaro, ashaka kugira ngo noneho ninjire no mu ibanga nyirizina ry'ikibwirizwa mfite, kuko ibanga ry'ikibwirizwa mfite ni ibanga riri mu kubara. Cyangwa igitabo cyo kubara ni igitabo gikomeye, ni igitabo nanjye najyaga gisoma, sinajyaga menya icyanditsemo, nabonaga kubara simenye n'impamvu zabyo, ariko kubara kuki Imana, ubwo ndashaka kugaruka no ku miryango. Byabaye ngombwa ko Imana ibwira Mose na Aroni kugira ngo noneho basohoke mu kavuyo, ariko igihe kiragera, bamaze mureba igihe cyarageze, Imana ishyiraho gahunda. Kuko Imana yashyizeho gahunda, nuko Imana yari igiye kuza gutura hagati yabo. Kandi Imana nimureba no mu bice 5 mu byahishuwe, muzasanga ko Imana igomba kuba ikikijwe iteka n'ibizima bine. Niyo kamere igomba kuba ikikijwe n'ibizima bine. Muze gusoma mu itongo. Niyo mpamvu abo bantu igituma bivugaho, nagira ngo nerekane ko mu kubara babara imiryango y'Abisirayeli, berekana n'ingabo bashakaga kugira ngo bakore imitwe y'ingabo. Iyo mitwe y'ingabo yajyanaga n'imiryango, yavaga mu miryango. Imitwe y'ingabo yavaga mu miryango. Aho niho ushaka no gutinda cyane, kubera ko ibintu byose ni mu miryango. Imiryango uvuga ntabwo ari umuryango wa runaka, si umuryango wa runaka, ahubwo ni imiryango y'Imana. Imana yatangije. Navuze ko hari imiryango 12 y'Abisirayeli Imana yatangije. Ibyo mwese murabizi. Hari n'imiryango 7 y'Imana. Imana ubu tukaba turi ku muryango wa 7. Nayo ni imiryango Imana yatangije. Noneho Imana mu buturo bwayo kugira ngo iture, igomba kubigoswe n'imiryango. Iyo miryango hari ikintu, iyo mvuze ibizima bine, ndaza kwerekana impamvu mvuga ibizima bine. Muraza musoma neza rwose, musoma ibice 5. Imana ari igoswe. Reka tunasome duhereye mu byahishuwe ibice 5. Reka dusome mu bice, dushobora no gusoma mu bice 4 no mu bice 5 birahari, ariko reka dusome mu bice 4 duhere ku 5. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi. 5. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, kandi amatabaza 7 yaka umuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe. Amatabaza 7
yakumuriro yakumuriro ayo matabaza abo bakura amatorero Imana ibashushanya n'amatabaza ariko ntabwo atanga urumuri ahubwo yakumuriro. Imana ishimwe cyane ko natwe mu gihe cyacu turimo twabashije kubona umuriro w'itabaza rya nyuma ryo tabaza rya karindwi, kuko ubutumwa dufite n'ubw'amarayika wa karindwi, ubutumwa twizeye n'ubw'amarayika wa karindwi, ariko n'ubutumwa afite umuriro ntabwo ari urumuri gusa ahubwo afite umuriro. Icyo jambo ritindeho, afite umuriro kuko ubutumwa bwiza n'imbaraga n'umuriro uhindura, umuriro ushobora gukuraho ibyaha by'abantu, umuriro ushobora kuduha no kwize, kuko inshingano ya marayika wa karindwi no kugira ngo azane ubutumwa bushobora kuzana kwizera umuzamuko mu itorero. Nagira ngo bagire mwene data wese aho ari na mushiki wacu wicaye akaba muri we agategereje kuza kwa Kristo, bishoboka kuba waba ufite amakuru y'uko azaza ariko muri wowe utamutegereje. Ubutumwa twakiriye ni ubutumwa buduhesha kwitegura kuza kwa Kristo. Imana ibahumuje cyane. Reka nkomeze some kuri iyo ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, kandi amatabaza arindwi yakumuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza niyo myuka irindwi y'Imana, imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahure isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima bine yuzuye amaso imbere n'inyuma. Ndagira ngo mwumve ku intebe yari yicayeho yari igoswe n'ibizima. Ndashima Imana cyane ko Imana ifite imyuka ituma mu isi, kandi twarayishuriwe. Imana yabishuriye ko uyu munsi Imana yatumye umwuka wa karindwi. Niyo mpamvu Imana ishimwe cyane ko muri karindwi no gusoza Imana yohereje umwuka wa karindwi. Ndagira ngo mbere ko ngaruke noneho uko Imana noneho mu gusohoka kwa mbere, kuko nabwiye ko ari gusohoka gutatu, gusohoka kwa mbere no musohoka kwa kabiri ni kimwe, noneho turebe no gusohoka kwa gatatu. Ndagira ngo turebe ibyanditswe bye. Ngira ngo ni murebye kubera mukubara nidusoma turebye neza tukareba mukubara iryo jambo. Turasoma mukubara igice cya mbere duhere ku murongo wa mbere, dusome mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Uwiteka abwira Mose mu butayu bwa Sinayi ari mu ihema ry'ibonaniro ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa kabiri k'umwaka wa kabiri bavuye mu gihugu cya Egiputa ati: umubare w'iteraniro ry'Abisirayeli ryose nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari, mubare amazina y'abagabo bose umwe abamaze imyaka 20 cyangwa isaga bavutse, abo mu Bisirayeli bose babasha gutabara. Wowe na Aroni mubare uko imitwe yabo iri, ufatanye n'umuntu w'umuryango wose umutware w'inzu y'abasekuru. Turakomeza nanone mu gice cya kabiri. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati: Abisirayeli bajya babamba amahema yabo, umuntu wese ahererane n'ibendera ry'ababo, kandi babe munsi y'utubendera tw'amazu y'abasekuru, berekeze amahema yabo ihema ry'ibonaniro bayogotesha. Imana ibamugisha. Ndagira ngo dukomeze cyane tureba iri jambo ryo mu kubara. Niryo jambo riri mu bwira bukomeye cyane. Ni jambo turebye tukareba ku ntego mfite, niyo kwerekana ko ibintu byose imikorere y'Imana ishingiye ku miryango. Niyo mpamvu ahangaha ngira ngo muribuka ko nimurebye neza ibyanditswe byera ko bitubwiye aha mu gice cya mbere batubwiye ko kubara Abisirayeli, gahunda yo kubara Abisirayeli, Imana yatanze iyo gahunda hareshize imyaka 2 bavuye muri Egiputa.
ni ukuvuga ngo bava muri Egiputa ntabwo byari ngombwa cyane kuko icyo gihe Imana yari itaraza ngo iture hagati yabo, ariko bamaze kwambuka bageze hakurya Imana byabaye ngombwa ko ishaka ko haboneka ubuturo bwayo hagati yabo. Byabaye ngombwa ko rero Imana noneho ishaka kugira ngo iture, habaye hari gahunda bituye igotwe n'imiryango. Impamvu dusanga ko habaye kubara babaraga abantu bakuze. Niyo mpamvu iryo jambo naritinzeho mvuga ko ntabwo babaza abana, ahubwo babaze abantu bakuze. Bati umuntu wese w'umugabo ugejeje ku myaka 20 n'urengejeho, abo ngabo bashobora gutabara, bashobora kujya mu rugamba. Niyo mpamvu navugaga ko mu Efeso ibice 6 ni igice gikomeye cyane, kubera ko nanone umukristo ushobora kujya ku rugamba, ushobora kurwana, ni umukristo ukuze, ntabwo ari umwana wabyutse se uruhinja nkuko twarebaga hari mu Bakorino. Nubango ntabwo iryo jambo ryane waribwiriza Abakorino bakiri abana ko bajya mu rugamba, ariko ku Efeso bakuze byari ngombwa ibyangombwa byose bageze ku kigero cyo kuba batabara. Abo ngabo wabwira ijambo ry'uko rwose bafata intwaro zose, kuko ndaje mbereke ko iyi mitwe bashinze babara murazareba mu bice bibiri buri cyiciro, kuko Imana yashimye ko bashyirwa mu byiciro 4. Imiryango icyiciro kimwe cyari gikuriwe nimusoma mu kibiri cyari gikuriwe na Yuda, icya kabiri cyari gikuriwe musome neza cyari gikuriwe nimureba dusome neza turebe, dusomye aho ngaho duhere ku murongo wa 10. Turabona wari ukuriye umutwe, kuko turebye nanone mu gice tuhereye aho ngaho mu bice bibiri tugahera ku murongo wa 3, turabona ko igice cy'iburasirazuba hari icyiciro cy'Abayuda. Ni ukuvuga ngo wari ukuriye icyo cyiciro yari Yuda, ariko noneho turebye ku murongo wa 10 mu ruhande rw'ikusi hajye haba icyiciro cya Rubeni. Ikusi mu majyepfo haba icyiciro cya Rubeni, cya Rubeni. Nanone ku murongo wa 17 ku murongo wa 18 mu ruhande rw'iburengerazuba hajya haba icyiciro cya Efurayimu. Nuvuga ngo icyo ni icyiciro cya kangahe? Cya 3. Ariko noneho nitureba ku murongo wa 25 mu ruhande rw'ikasikazi amajyaruguru hajye icyiciro cya Dani. Kuvuga ngo byari ibyiciro, ariko ibyo byiciro byose buri cyiciro cyabaga kigizwe n'imiryango 3, wakuba na 4 ukabona imiryango 12. Imana ishyirwa hejuru cyane. Nuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni iki gikomeye aho ngaho. Nuvuga ngo ari nacyo kintu mugomba kwitondera kinatura mu genge. Ni ukuvuga ngo izi ngabo, umutwe w'ingabo, imitwe y'ingabo mureba mu by'ukuri mu myaka bamaze imyaka, muribuka ko nyuma tufashe imyaka 40 bamaze mu butayu, tugakuramo imyaka 2 bamaze iyo gahunda itarajyaho, ni imyaka 38. Iyo myaka yose bamaze imyaka nka za 30 irenga batagize bate nta rugamba, bari muri training. Igihe kirekire cyabaye cya training. Ndashaka kujya mu ijambo turitindaho cyane. Igihe kirekire ni cya training, ni cy'imyitozo. Bamaze imyaka za 40 bitoza, ariko bitozaga iki bitozaga intambara, cyane bitoza kumvira Mose, bitoza n'intambara ku buryo bazarwana. Ndagira ngo babwire bene data bakundwa, kuko iyi ni igisho ikomeye. Nuvuga ngo igihe kinini tugaruke kuri twebwe mu gihe cyacu, cyangwa murazi ko iyi message ije Abraham yavuze ko nukuri ikintu Imana hari imvura ya mbere ijyana no kwigishwa. Iyo mvura igomba gutwara igihe kirekire. N'ubu ngubu ni ikiriho imvura yo kwigishwa, ariko hari n'imvura yo gutaha mu gihugu. Iyo mvura izaba ari imvura y'umuhindo n'iyitumba, ariko iyaguye n'iy'umuhindo. Nkuvuga ngo iyi myaka myinshi ishize
ni imyaka ya training, kwigishwa tugatozwa iby'intambara ku buryo Pawulo yavuga ngo tukamenya gutandukanya ikibi n'ikiza. Ndagira ngo babwire bene data bakundwa, ni ukuri ubutumwa Imana yahishuye burimo amabanga akomeye. Turebye ahangaha dusanga ko abantu kubwo kugota ihema ry'Uwiteka bagombaga kuba ari mu miryango, ariko imiryango ikintu gikomeye ku miryango ni ikintu cyitwa ihema, ibendera. Bivuga ngo buri muryango wose wagomba gufite ibendera, wabaga ufite ibendera ryawe. Ndagira ngo bakurikije ibyiciro, ni ukuvuga ngo abo muryango wa Yuda, icyiciro cya Yuda cyari gifite ibendera ryawe. Ab'icyiciro cya Rubeni bari bafite ibendera ryawe. Noneho hakaba nabo mu cyiciro cya Efurayimu bafite ibendera ryawe. Abo mu muryango wa Dani bafite ibendera ryawe. Ariko kubera ko ibyo byiciro byasabaga ko n'abari muri ibyo byiciro bose batwara iryo bendera. Ni ukuvuga ngo aho mu cyiciro, tureba neza tukitegereza neza, aho mu cyiciro cya Yuda ikirango cy'ibendera ryabo cyari ikirango cy'intare. Aho umuryango wa Rubeni ni ukuvuga ngo ikirango cy'ibendera ryabo ryari igishushanyo cy'ikimasa. Aho umuryango wa Efurayimu ikirango cy'ibendera ryabo cyari ishusho y'umuntu. Aho umuryango wa Dani ishusho y'ibendera ryabo, ikirango cy'ibendera ryabo cyari ikizu kiguruka. Iyo niyo gahunda y'Imana. Nimunareba neza, murebe neza no mu Isezerano Rishya, murasanga ko nanone ubuturo bw'Imana bufite abahamya bane. Turahari Matayo, niwe yayobowe n'umwuka w'intare. Hari Marko wayobowe n'umwuka w'ikimasa. Hari Luka, ibyo nzagira igishwa kubyishe rwose ku buryo burambuye, ariko ndabivuga mu nshamake. Noneho Luka yari ishusho y'umuntu. Noneho hakaba na Yohana we yari ishusho y'ikizu kiguruka. Ni ukuvuga ngo iyo niyo gahunda y'Imana no mu Israeli, niyo gahunda y'Imana. Ndetse no muri iki gihe cyacu niko ku banyamahanga murazi ko naho hagabanyijwemo ibyiciro bine. Hari icyiciro gikuriwe na Paul, icyo ikirango cyacyo cy'ibendera ni ishusho y'intare. Hakaba nanone nimukurikizaho murebye neza kuri ishusho, ngira ngo hari amatorero nanone atatu, nayo murebye abakuru bayo, hari Irene, hari Marite, hari na Kolomba, nabo bari mu cyiciro kimwe. Nabo bafite ishusho y'ikimasa, iryo ni ryo bendera ryabo. Hagakurikiraho nanone mukurikiza murebe hari Rute na Wesley. Abo nabo bafite ishusho yabo y'ibendera ryabo n'iy'umuntu. Ngo tugeze noneho hakaba n'icyiciro cya kane, aricyo cyiciro noneho kigizwe nanone n'itoro rya nyuma rya Laodikiya. Hakaba ari imwe ndata Frelena, ariko ibendera ryacu rikaba rifite ikirango cy'ikizu kiguruka. Ni ukuvuga ngo Imana iteka mu buturo bwayo ibigoswe n'ibizima, nk'uko twasomye mu byahishuwe ibice 4 no mu bice 5 twasangamo iteka ibigoswe n'ibyo bizima. Ndashaka kuvuga mwitonde cyane. Ni ukuvuga ngo tugiye kureba dusanga ko abo bakuru ibyo byiciro byarimo imiryango, ariko imiryango nayo ikagira abakuru b'amazu. Ariko abantu bose bakubahiriza ya gahunda y'ikirango buri muntu wese akafite ibendera. Ndibuka nyiri muporoso n'ubutura cyangwa poroso bukuri, ariko ndibuka ko mu gitabo cy'amasengesho hari ukuntu bavugaga umuntu ugiye kubatizwa akarahira avuga ati
nzarwanya satani ndi munsi y'ibendera. Iryo jambo namaze naritekereje n'ubu cyose tuvuga ibendera twabaga dushaka kuvuga iki, ariko neka tubisobanure n'uyu munsi abarikoresha bamenye ko bisaba ko ugomba kuba uri mu muryango kandi uri munsi y'ibendera rya. Navuze ku banyamahanga ko Imana yashinze yatangije imiryango 7 ku Bisirayeli n'imiryango 12 ni nayo izacira imanza imiryango 12 y'Abisirayeli. Ku banyamahanga naho ni imiryango 7 nayo izacira isi y'amahanga izayicira. Nukuvuga ndagira ngo babwire igihe cyose utisanga muri iyo miryango ndimo mvuga, ngo iyo miryango twe ku banyamahanga yagiye ibaho bikurikije ibiseko. Ngo mu gisekuru cya mbere hari Paul, uwo n'umuryango, hari abamukomotse, hari imiryango bamukomotse, hari abakuru b'imiryango bamukomotse, hari abakuru b'amazu bamukomotse. Ni ukuvuga ngo abo mu gihe cye batabonetse muri iyo gahunda ntabwo bari mu mugeni. Nanone turebye nanone mu itorero rya igisekuru cya kabiri cya Irene naho nuko hameze. Nuvuga ngo nawe afite abakuru bamukomokaho, afite abakuru b'amazu bamukomokaho, utabonetse muri iyo gahunda ntari mu mugeni. Reka nkomeze nanone, reka tujye kuri tuvuye kuri tujye kuri Maritini nawe nuko nawe harabamukomotse. Nuvuga ngo umuntu utari muri gahunda ntari mu mugeni. Reka dukomeze tugire nanone kuri Colomba nawe nuko tuvuye kuri Colomba tukajya kuri Rite nawe nuko tuvuye kuri Rite tukajya kuri Wesley nawe nuko no kuri Branham muri kigihe cya nyuma nawe nuko. Ndagira ngo babwire nuvuga ngo hari abakuru amukomotseho, hari abakuru b'imiryango, hakaba n'abakuru b'amazu. Reka mbabwire bene data, umuntu wese agomba kuvuka mu butumwa bw'igihe cye, ariko kugira ngo avuke agomba kugira umubyara. Aya materaniro mubona, amateraniro February n'abavuga ngo hari amateraniro atazabona n'umwe. Bizaterwa n'iki? Nuko abo bantu nta jambo ryahabanje. Kuko Branham mu kintu gitangiza iteraniro ni ijambo. Niba ari ubuhamya bwatangiye iteraniro ntabwo buzigera buboneka mu mugeni. Abantu bashobora kuba n'ibihumbi 5, 15, amateraniro n'ibihumbi za 10. Ariko igihe cyose atabanje ijambo, icyo gihe ntibushobora gutegereza ko hari abana b'Imana bazavuka. Kuko ijambo twabonye ko niryo ribyara abana b'Imana. Kandi ijambo ryahawe wa muntu ushobora kuzamuka akazamukira ku byanditswe, kuko Kristo ni byanditswe, akazamukira ku mwana w'umuntu, ariko akayihenda akagarukana ijambo. Iryo jambo niryo ribyara abana b'Imana. Ukuvuga ngo uri ahantu nkaho ngaho. Ndashaka kuvuga ijambo rikomeye mu gusoza. Nzakomeza kuko ni igikomeye, ariko reka mvuge ijambo rikomeye mu gusoza. Ni ijambo rikomeye cyane. Murazi ko muri ubutumwa tuzi neza ko itorero rigenda rifite ishusho twavuga tubisire mu Kinyarwanda ni umutemeri, arimo bita piramide. Niko rigenda kubera ko ritangira ririmo abantu benshi, ariko rigasoza ririmo bake. Nibyo n'ibyanditswe byera, koko twakwifashishije ibyanditswe bibiri. Kuko Yesu aravuga ngo ningaruka mu isi nzasanga kwizera kukiri mu isi. Turajye mu Roma naho ijambo rabango mu bice 11:25 igihe umuntu wa nyuma w'abanyamahanga vuga ngo n'umuntu wa nyuma uwo n'umwe azinjira mu itorero. Biragaragara ko itorero rifite ishusho shape imeze cya vuga ngo hasi ni bigari ariko hejuru ni bito. Ibyo n'abafurere bose nta utabizi, ariko reka mbibiri irindi banga rikomeye. Hari ni piramide nanone iyo ntabwo ntimeze cya. Ndagira ngo murebe mwitegereza neza. Aho iyo piramide yiracuramye imeze iti. Bisaka kuvuga ngo nuvuga ngo itorero rifite uwaritangije, rifite byatangijwe n'umuntu umwe.
ni Kristo. Byatangiye ni Kristo. Byatangiye kuri Kristo. Kristo abyara abana ba mbere. Siko? Kristo abyara abana ba mbere. Abana bagenda nabo bagwira. Bagenda baguka. Nubango iyo piramide yo nujya kuroza sanga hejuru yo ni ngari. Yo ni ariko yatangiriye ku muntu umwe. Yatangiriye ku muntu umwe. Iyo ni piramide ikomeye nzanayibwiriza cyane. Niyo mpamvu na Yesu afite igisekuru. Afite igisekuru. Baragenze turebye mu gisekuru cyo muri Luka baragenda bakagera kuri Adamu w'Imana. Anga Yosef murabona ko ni piramide isa n'icura. Ariko no nituzamuka none nubango turabona ko nano mu itoro rya Kristo turasaba ko ifite amashapo abiri. Hari ishusho Yesu ni mureba yatangiranye abantu benshi abwiriza atandukanye yatanya ibihumbi n'ibihumbi. Ariko itoro rigenda rigabano abantu bagenda bagabanuka ku buryo yashoje afite abantu 120. Sicyo cyavuga nubango Yosef murabona ko itoro ryari rifite shape piramide iteye. Ibyo murabibona. Ariko tugarutse none iyo toro ryari ku muntu none umuntu umwe avukama abantu. Iyo ni piramide none ndashaka kwabwira ngira ngo ni ikintu kizwi muri iki gihe. Hari na za business n'ubucuruzi bugendera kuri iyo kintu cya piramide. Cyangwa murabizi hari abantu hari amabanki hari iki none ugagenda amabanki cyangwa se iyo mikorere ugasanga ko itangira ku muntu umwe agashaka abandi bagashaka abandi ariko no babantu bose bakazitirirwa wa wundi wa mbere nuvuga ngo ushobora gusanga noneho cya kintu gifite wenda abantu 5,000 ariko abantu 100 bafite umuntu waba aho ibintu byakomotse. Babyita piramide. Business ya piramide ivuga ubutumwa naryo ni piramide. Nuvuga igihe cyose tuzaboneka muri iyo piramide ngo ugire ahantu wavutse ugire umuntu wakubyaye ntabwo uzaboneka mu muzamuko. Ubwo n'ubwira ukomeye nshatse kuvuga uyu munsi nubako ni nk'ubutumwa benshi bazumva ari bishyashya ariko niko bite. Hari piramide y'umubare murabona hari piramide y'umubare abantu batangiye ari benshi ariko basoza ari bake. Hari na piramide yerekana ko nanone abo bantu benshi bakomotse ku muntu umwe ari we Kristo. Nanone reka bibiri banga rikomeye cyane. Izo piramide zose umutwe cyangwa icyo twakwita some ni Kristo. Ndagira ngo babwire ndumva tugiye gusenga nzakomeza ubutaha ariko mwitondere ibyo bintu. Niba utavuka ahantu ntabwo ufite amahirwe yo kuzaboneka. Ndumva ko twasenga kugira ngo tuzakomeza ubutaha ubundi bwibukomeye. Ndasaba ko mwakwitondera ibyo. Uwiteka Mana ya Abraham, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, ubu n'ubwira ukomeye cyane. Ndasaba ko Mana ikomeye uhishurira abana bawe, ubahishurira inzira. Buri muntu wese amenya aho avuka kandi amenye uwamubyaye. Ko tuzi neza yuko umwana w'Imana wese agomba kugira inkomoko. Nawe ubwawe hagaragaye igisekuru cyawe abantu ko bagutekerezaga wari ufite igisekuruza. Ndasaba ko Mana ikomeye uyu munsi tube turi munsi y'ibendera, kuko niturwana turi munsi y'ibendera nibwo tuzanesha. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuri byawe. Zabishima kandi imbaza n'isarya bikomeze kwituma wacu. Amina.